Ah, shehe. Ah, salamu alaikum. Alaikum salam barakatu. Ah, urako ndi uko mbanza utari shehera. Ah, ya, ariko ubibonye ute? Ah, none se katureke gutinda mu magambo menshi, nta kuntu wandangira ahantu nakura inzu yo gukodesha? Inzu yo gukodesha? Yego. Ah, ako ubwo si wowe bahoze bambwira ra? Oya, njyewe ntabwo ndi igisambo, njyewe nshaka inzu yo gukodesha. Ah, ushaka inzu yo gukodesha? Yego. Okay. Yego. Noneho iwanjye mfite akazu. Ni akazu keza kari mu gipangu cyanjye, ni cyiza gutya na gutya. Nabanza nkanakwereka design yacyo, sibyo? Design. Okay. No, aka design aka respo. Nizere ko ariko kimeze neza, harimo n'amakaro. Amakaro. Buri kimwe cyose kirimo. Amva icya gipangu wanakinira basket, okay. Basket. Na basket wayikiniramo. Na douche mu nzu na toilette se? Amba, Cyangwa na douche, byose biri hamwe. Byose Byose ariko biri hamwe nawe ujya. Nizere ko inzu ari iyawe, atari abasherisheri, ni iki? Oh. Ntabwo uri umusherisheri cyangwa inzu ni iyawe? Urabona niyubashye. Urabona weka tutangiye kunsuzugura. Kuba wiyubashe ni kimwe, nanjye kuba nkuzana amafaranga yanjye ni None ikindi. kutangiye kurenzaho n'ibyo nakubwiye, ibyo nabikubwiye. Ubwo gahunda iriho? Inzu ni iyanjye, do you understand? Gahunda ubwo ni ugiye kunyereka inzu. Inzu twagiye ahubwo nyikubwiye. Tugende, ubwo ugiye kunyereka inzu. Twagiye wakana. Ibintu Twagiye. birakomeye. Ah. Mutoka wapi? Oya. Kadogo wangu. Oya, gusa nyine wowe wigenda unkoraho kuko Akose ko n'ubu ufite amaguru, ubwo urabona tuzabana wowe? Iyi mba ari inzu ni inzu. None se urabona tuzabana ko n'ubu ufite akavuyo? Oya, tugende, wowe None ugiye kunyereka. vipi, none vipi, ubwo subira iwanyu. Oya, iyi mba ari None inzu. se ninde uza gushaka cyangwa ninjye ushaka ngo duhange? Nyine nje gushaka inzu. None vipi, twagiye rero. Tugende, hari igihe inzu zanyu zo muri Twagiye wakana we. inzu zanyu zo muri iyi minsi Twagiye. zo muri Kuri kujyayo wakana we. Ni aho ngaho se? Iki kintu ni icyahira. Oya, nta kibazo, twinjire unyereke unyereke Wacha unyereke. uko bundi kubanza wowe urwaye no mu mutwe. Oya, ntabwo ari- Uretse wari ugiye. Nyine aho nari ngiye. None se ufite ama uri None se njyewe nari nzi uri ahantu. gukurikira ubwonko bwawe ko bukubwira None se? se njyewe nari nzi ahantu njyewe inzu yawe iri. None se ko nari nkubwiye wewe, nari ngiye nkufashe gutyo wanyikunga? Nyine Ngakomeza ukomeza umanuka. Oya, njye nshaka inzu. None se vipi Ni zawe? inzu nshaka, ntabwo njye nshaka gukomeza. Yewe, uzanzanira igitwe gifunze. Njye ntabwo ari umutwe ufunze. Nagukubita njyewe nubwo Nyine- ndi umushehe. Nganyumva, none se tugiye kuza Twagiye, tubana twagiye, duhanganye? twagiye. None uri mu biki ko umuntu ushaka kunyaka ko tuzuye mu mutwe se? Nyine None how are you? Nyine wowe ikintu kiriho ugiye kundangira inzu, wowe ntabwo ari uko. Oya, nta njyewe ako iki kintu ni icyayi, njye ndi kukubwira ati mfite inzu, uri kumva? Njye mfite inzu, ntabwo ngiye kukikurangira, kandi iyo nzu icyitonderwa, iyo nzu ntabwo wemerewe gusakuza mu gitondo. Abandi bacuranga, reka reka, mu gitondo ugomba kubona ntabwo nemewe kukubona. Ntabwo byakunda, Kandi ikindi ntabwo cya kabiri, njye ndi umushehe, ntabwo nemewe kubona uri kunywa inzoga wasinze, wazaza ukamenera n'ibirahuri. Nta kibazo, tugende, icya mbere ni ukubona inzu, ubundi ibindi niyo nazabikora, nta kibazo. Twagiye. Tunataka nini wewe? Urabona kwereka inzu ku buryo njyewe, oya, ako uba witonze, uri kubona kariya ka design, uri kukabona? Design. Ah, Design ni kimwe. Ako se nindu nindu bafunguye iriya nzu muri buri nindu uretse gato ubugumya aho gato. Oya, iriya nzu yawe. Nindu bafunguye? Oya, ntabwo byakunda. Uretse ati twagiye, twinjire mu nzu. None umaze ukuramo imyanda yose, nge Kunywemo imyanda, urabibonye iyihe myanda nkwiyemo? None se iyi si umwanda se? Uwe urara ayatari amavuta yashizemo, narashyizemo hano. None se nyine ayo niyo wisiga? Niyo wisiga. Ese ntabwo nisiga? Aha ntacyo. Kandi we nakwiye ngo umeze nk'urwaye mu mutwe, injira bene wanyu se nyine. Ni inzu. Uba iki? Nyine ni inzu. Uba dore urebe bya birira ubwanwa ameze nk'urugori, uba iki? Ni inzu wabwira. Ego komana ya, dore akadushe ngaka, dore umuriro, dore amafivibure ako jya ako, dore hariya ku bwaga bakina basket, ni ahangaha agaha. Nyine reka nze mubaze. Dore na have utansenya ntiwakiriye, sohoka hanze. Iba witonze, noneho njyewe si n'ibintu, noneho biranakomeye ubu, noneho usanga ubu ngiye no guhamagara kuri RIB gihe ahangaha niho utuzamo abantu. We ba witonze, ba Oya, witonze. ariko byo Ba witonze, ukivuga RIB arasa ni kwa papa wawe. Heza. Aha ni iwawe, we inzu warayubatse. Nyine kuyubaka ni ikintu, none se nyine amafaranga nzana ndaguha. None se amafaranga, reba kano aka kantu konyine bakupitamo matora. Nyine iyi nzu ibamo imbeba 200, iyi ni inzu. 200 ziri? Urabona Buretse amaye gatatu, witonze, reba cya kintu sha aha, kariya ni ka gashishi gatoya gatoya kagenda hejuru y'amabati yerutse kita kamara ijosi. None wowe uri gukangwa inzu ari iyawe Oya, reka, wewe ubwo tugende tuvugane, umambwire amafaranga uma ku nzu yanjye. Nta nubwo- Ako si ikintu ukoresha gusohoka Ntabwo mwawe. bikunda. None se kudashaka Arega gusohoka? ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Ndavamo aha ngaha si ugute. Uretse, oya, uretse gato, icyo ni igiki? Utanyishyura. Oya. Aha. Sigaho, sigaho. Ubu rero gahunda iriho ni inzu warunzanye. Ye. Iyi nzu niyo warunzanye. Yo nari nkuzanyeho. Sinaga ari inzu. Mwese ni ubu si ni inzu. None iki ni igitebo. Ngaho mbwira ibyo ubonye. Iki ni ikiruri. Nyine mbwira ibyo Iyi ni ubonye. nyakatsi. Nyine mbwira ibyo ubonye. None ibyo nkubaje ko njye kutari kunsubiza. Ni ibiki ushaka Ahubwo kumbaza? wowe nakubonye uri igisambo. We ni gute uje gushaka inzu nayigukanga kuyitora? We bishoboka gute? Nyine se. Nyine wewe bishoboka gute? Nyine. We waje gushaka inzu cyangwa uje kuneka mu rugo rwanjye? Ahubwo wenda guhamagara mudugudu agutware. Umudugudu. We bagutware. Oya, bagutware, bagutware. Ondoka, ondoka, ondoka. Oya. Reka twumve. Oya, ntabyo, oya. We wowe ni gute urari inzu yanjye ifite amaparufe hejuru amaki wagira ngo uretse gato ntabyo wikangamo. Twumvikane. Oya, ntabyo Hajya ngo wikangamo. nangaho ukwezi. Oya, ntabwo. Ukwezi kumwe. Kwezi kumwe ni 500,000. Ngaho 500. Wako nababonye, we nakubonye usa nk'igisambo. Twagenga, jya vavu, jya vavu, jya vavu. Duhamagare mudugudu, duhamagare mudugudu. Iwanyu bariyahuye. Hamagare mudugudu? Reka, reka, wenda kujyana kwa mudugudu wanjye. Buri bantu bose bagira ba mudugudu ba wowe. Okay, ushaka no kwirukanka, we ushaka no kwirukanka. Urebe. Oh, nibyo Urebe. byanyu. We nakubonye, we nagufashe we. Amafaranga We yawe. nagufashe we, we nagufashe we nagufashe we na Nibyo nakubwira, ibisambo biraje biramva birakwiba bikakumara. Mva, nibyo mba nkubwira rero, mudugudu hano ngo hari ibisambo byegereje. Tamari, We nakubonye ushaka kwiruka we, nakubonye we. Wasanga cyari igisambo. Oya, ntabwo ushaka no kunywa we, ushaka no kunywa. Kizane, kizane, kizane hano, kizane hano. Oya, twagesha, oya mwa, oya, oya, kareka, ntabwo, oya, ntabwo, oya sha. None wowe vipi? None wowe ureka, oya, vuga wito, oya, ureka arazitanga, arazitanga. None se Wowe, uyu nguyu. Oya, ntabwo ndi kureba, oya, ntabwo ndi, oya, ntabwo ndi kureba, oya, ntabwo ndi kureba, oya, ntabwo, oya, ntabwo ndi kureba. Urabona iyo Gahunda noneho ubu tugeze mu bayobozi, tugeze mu bayobozi, tugiye kuvuga ku buryo byagenda. Yego, ikibazo gifite wowe cyangwa gifite Nyine ukuntu bimeze, nyine ukuntu bimeze. Bakagenda. Nyine we, nyine we, nyine we, oya, oya. Uri kujya he? Turakubaza. Nyine ukuntu ibintu bimeze, ukuntu ibintu bimeze, uyu nguyu nyine oya, ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo, oya, ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo. Yari yambaye na rinete, niyo mpamvu rero namwiba. Ah, ntabwo ari cyo. Reba, reba, Niwe, niwe. Amaye nka data. Nonese murebe. Jya munsi, jya munsi. Abanyamagabo. Ako uri kukwanya, ako uri kukwanya. Ntabwo nakuze. Ako shaka kuvuga amaye. Shaka no kurwana. Ako okay, mweke mwe mbabwire, mweke mwe. Uratubwira ibiki? Uratubwira ibiki? Nyine. Uravuga ibiki? Uragenda gake cyangwa nawe ugenda gake? Ndagenda gake. Ako wowe waruje kunywa. Nyine ubucecetse, tubanze tuganire. Njyewe naje gukodesha inzu iwawe. Njyewe dore ngo wawe mudugudu wanyu n'umunyasi mwemba ari n'umunyerondo, ntibavuge neza yimba hari haje. Oya, nimugende mwakavuga. Ugifata.